dukomeze amigo z'akarere ka Gatsibo. Nimuze twivuge imyato, tumurike ibyo tumaze kugeraho, ndetse dufate n'ingamba zo gukomeza inzira y'iterambere. Ku bufatanye n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Gatsibo JAF, akarere ka Gatsibo kabateguriye imurikabikorwa rizatangira kuwa 21 kugera kuri 23 z'ukwa gatandatu 2017. Nk'uwikorera twimakaza imiyoborere myiza, dutanga serivisi zinogeye abaturage. Ni ku kibuga cy'umupira cya Kiramuruzi, inkoko niyo ngoma. Buri gihe bizajya bitangira saa 2 za mu gitondo birangire saa 12 z'umugoroba.